ariko Imana yari yitegereje ireba abanyarwanda ireba abanyarwanda imaze kubareba isanga uburinzi bwa gusa nkaho bugenda bubarangiraho bugenda mu bintu bibiri Imana itwemera abanyarwanda nuko iduhetse kabiri nuko ivisi igiye kuburenza kiduhetse gatatu nuko igiye kudukiza Imana ishindabahetse ku mugongo wanje imvizi zaburuyenze nyibahetse kandi nzabaheka niko ko nzabaheka imvizi zaburuyenze izuta nyibahetse nzajya nyiza niko ko nzajya mbakiza Imana ishimwe ubwo gukiza arimo ibintu byinshi arimo gudukiza amaboko y'abanzi arimo gudukiza ibyaturwanya ariko ndiba numva hari gusinzira hari bitotsi Imana ijya gutanga ku bantu batasinziraga bagasinzira bakizigura haleluya Abaruse nese nabaremerewe muze mu musange arabaruya Yesu yatsini isoko yamwe ryo kuturengera Twongeye kubaha ikaze mwese abakurikiye Iramiro TV nkuko muri mukubibona rero Imana igikunda kutuzanira abakozi b'Imana batandukanye imbere ya kamera ya Iramiro TV dufite umutumirwa natinze reka ntangire mwakira ubundi abasuhuze anabibwire anakomereza aho bagezaho ikimana kize ku mutima we karibu umukozi w'Imana Amen ndabasuhuje mwese mukurikiye channel Iramiro TV hanyuma amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye hose nibanyere mu gitondo cyo gitondo kiza niwe ijoro gire ijoro ryiza ku bantu bambonye kuri channel Iramiro TV ari ubwa mbere bambonye hanyuma amazina yanjye yitwa Najuti Imana Elia ndo mu papa mfite umugore cya madamu n'umwana umwe hanyuma ku mazina umugisha papa gift hari abantu babanze gukantu bangwa Imana nyicuye umwaku abazimu baraburara hanyuma na Imana itaricuye umwaku Imana ikwicuye umwaku abazimu baburara mu izina rya Yesu hanyuma reka dutangire dusenga Imana kugira ngo twumve icyo Imana igambire ku bantu bayo Imana y'amahoro Imana ifite imbaraga Imana ifite ubushobozi Imana itajya kuntu ibigenza aya masaha nari mvuze ngo ngwino bani natwe muri iki kiganiro muri aya masaha ngo nudushoboze imbaraga za mwuka wera zigaragare twari tuvuze ngo se umwami wacu Yesu Kristo aze aganze cyane n'umwuka wera hanyuma ubutatu butagatifu buze bubane natwe muri iki kiganiro jambo ry'Imana nzanye ubutumwa mpaye kugira ngo zengeze ku Banyarwanda badukurikiye hanze y'u Rwanda bari mu Rwanda bahemburwe n'ubutumwa mbazaniye nyemerera ubwiza bwawe n'imbaraga za biganza kuri twe mu izina rya Kristo Yesu Nazareti amen nakindi kimbeshejeho n'urukundo rwawe Yesu Nakindi kimbeshejeho n'imbabazi zawe Nakindi kimbeshejeho n'urukundo rwawe Yesu Nakindi kimbeshejeho n'urukundo rwawe Sinari kubaho iyo utaza kubaho Sinari gukundwa iyo utaza kunkunda Sinari gukira iyo utaza kwitanga Nari kubaho Yesu we iyo utaza kubaho Sinari gukundwa iyo utaza kunkunda Sinari gukira iyo utaza kwitanga N'urukundo rwawe Nakindi kimbeshejeho n'urukundo rwawe Nakindi kimbeshejeho imbabazi zawe Aleluya Imana ibahe umugisha nari mfashijwe muri iminsi ndi kumva nshaka kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana ariko ndimo gufashwa muri iminsi no kuririmba cyane nubwo mbasanga na Saraye maze iminsi narasaraye
message z'arano nagiye ndabwiriza ndasara no kubwiriza birananira ani maze iminsi ndwaye aka gripe n'inkorora ariko uko Imana ishoboza umuntu nta uzi ururimi Imana yumva nta uzi niba yumva umuntu hogoza nta uzi niba yumva umuntu urimba baze ishabukoze gusa nuko tuzi ko Imana yumva abantu bayisenga kandi abaririmbyi bose Imana irabumva hanyuma ndumva tujye gusoma ijambo ry'Imana dusaga mu gitabo cya Yesaya hanyuma ibice byaho ni igitabo cy'umuhanuzi witwa Yesaya ibice 46 ku murongo waho wa gatatu aravuze ngo nimunyumve mwanzu ya Yakobo mwe namwe abarokotse bo mu nzu ya Israheli mwe mwese abona hetse mukiri mu nda nkabaterura mukivuka nkabageza mu zabukuru ndiwe muzarinda imvi ziba uruyenzi nkibahetse ninjye waremye ninjye uzaheka ni koko nzaheka kandi nzajya nkiza amen mwakire neza ijambo ry'Imana hanyuma ndumva shaka ko tuvuga kuri ubutumwa Imana yari impaye ngo ngeze ku Banyarwanda yari impaye ngo ngeze ku bantu bari hanze y'u Rwanda bumva ururimi rw'Ikinyarwanda kugira ngo bumve ko Imana ivuganye n'Abanyarwanda ivuganye n'abari hanze y'u Rwanda Bibiliya iravuze ngo nimwumve mwebwe abantu bo mu nzu ya Yakobo mwebwe mwarokotse ku icumu bo mu nzu ya Israheli niko Imana ivuze nimwunyumve mva itangaza Imana ibantumye aravuze ngo nimwumve hanyuma nimara kuva mwumvire hanyuma nimara kumva mwumve itangaza Imana ibantumye riravuze ngo nimwumve mwebwe abantu nahetse mukiri mu nda mu gihe cyashize Imana ibwira Yeremiya iramubwira ngo yewe Yeremiya we Yeremiya aritaba tubonye iki ati mbonye inkoni y'umurinzi ariko bijya gutangirira mu bwengo iramubwira ngo nakumenye kera ukiri urusoro mu nda mama wawe dushime Imana ko itumenya tukiri n'insoro tutara ariko ma uzi uko nje gusanga Imana itumenya data na mama batarahura kamya ko tuzaba tukanahanurira amahanga niyo mpamvu ibitwica ibyari kutwica ntibyatwisha twagiye tujya naho bari kutwica tukabonera ubuzima aho byari kurangira Imana ikavuga ngo ndatangiye kuko yatumye kera loss yatumenye ndumva fashe dushimima ko yatumenye kera hari benshi bagiye ariko turasiga nuko yatumenye kera hari benshi barwaye n'ubu bari muri koma ariko twe turamaho nuko yatumenye kera mbese cyatse uvuga ngo Imana utarabaho Imana ari kuze utaraburusora Imana yari kuze piti stasifone dra man Imana yari kuze wikigirira nabi Imana irakuze yakumenye kera utaraba n'urusoro wikihemukira Imana irakuze yakumenye kera utaraba mama wawe na papa wawe bataranahura hanyuma narivuze ngo niwakirira ihumura rivuga ngo humura Imana yongeye kuguheka bundi bushya niravuze ngo ifise za buruyenzi ikiguhetse ntabwo ndi butinde ni message naweza yo kubwira Abanyarwanda kubwira abari hanze y'u Rwanda ko Imana ibahetse bundi bushya kandi none umva icyitonde rwavuze ngo nzabaheka imvi zizaburuyenzi ngigize utangibahetse navuze hepfo gato aravuze ngo ni njyewe uzaheka koko ni njye kandi gukiza koko nzajya nkiza koko cyangwa ngo muri ku mugongo w'Imana Imana imwemereye ubuzima yes ndagira ngo nzadoze nke mu kanya Yeremiya Imana yambwira ngo nakumenye kera utaraba urusoro mu nda ya mama wa nkwereza kuzamuhanuza uzahanurira amahanga dushima Imana ko yatumenye kera tukiri n'insoro ikaturindira aho twari gupfira ikaduhera ubuzima ikaturindira aho twari gusebera ikadutabarira ikaturindira aho twari kumwara tugashima dushima Imana y'amahoro kariyo yonyine yatumenye kera tutaraba n'insoro iramubwira Yeremiya ibabwira ngo ubonye iki ati mbonye inkoni ati inkoni yica ati ni inkoni y'umurinzi Imana yambwira ngo Yeremiya we warebye
waroya neza ubonye ukuntu ndi jambo ryanjye nkarinda n'umuntu ndibwiye hanyuma nyuma yo nkazarisohoza haleluya ageze mu gitabo mu gitabo cyaruka niba ntibeshe igice ni nk'icyambere icyambere 45 navuga ngo nta jambo Imana ivanga rihere haleluya nta jambo Imana ivanga rihere niba Imana yaravuganye nawe humura ntago rizahera niba yarakubwiye ubuzima humura uzagira ubuzima niba yarakubwiye uburinzi Imana izakurinda izane abamarayika bashinzwe kurinda abantu bayo izazana abamarayika bashinzwe kurinda abo yavuzeho bakurinde nawe uri gupfira uhabonera ubuzima aho ari gusebera uhatabarirwe aho ari gusekerwa uhasekere aho ari kwikorera amako uhatambuka urambuye amako ushima Imana Bibiri avuze ngo nimwumve mwebwe babandi Imana yarinze yakuye mu nzobo babandi Imana yacishije babandi Imana yasimbukije impfu babandi Imana yatabaye babandi Imana yagaburiye babandi Imana yakuye mu bihuru babandi Imana yambitse bari bambaye busa babandi Imana yakuye muri za rigori nimwumve mwebwe dostasi fonema pifona sima ano pefo olas no pita sima ano tasifonedra nimwumve iri tangaza Imana ibantumyeho iravuze ngo nimunyumve noneho nongeye kuza kugira n'isezerano namwe bundi bushya ngo isezerano mwari mwajyanye byasaga nk'aho ryarangiye ariko yongeye kugaruka bundi bwa kabiri bushya bwa kabiri dushimye Imana kigarutse bwa kabiri iravuze ngo nimwe ushaka ngo ibya mbere bisa nk'aho bihise haje bya kabiri ndagira ngo tuze gusenga ariko tuze kubwira Imana dukomereze ku mugongo wayo kuko ibintu byahatukura ni byinshi ndajambo rivanga Imana irabahetse Banyarwanda Banyarwanda Imana irabahetse bari hanze y'u Rwanda Imana irabahetse Banyarwanda Imana irabahetse umva itangazo nzanye ni itangazo rivanga Imana irongera abahetse hanyuma urusaku rwaba ibibazo byasa inzara yatera turi ku mugongo w'Imana ntacyo tu zatosaliwa alato sifo menetosa men ntacyo tuza Imana igiranye isezerano n'abantu yari yaravuzeho abantu yigeze yavuga kera muri za 90 ariko isezerano ryasaga nk'aho ryari ryararangiye irongera avuze ngo nimwumve none irindi isezerano izane piwita sima ano pestaya pita sala alas men umva itangaza Imana izanye none urumva kuntu isi ntumye irantumye ntabwo ari yasayuje n'umuhanuzi twerike iravuze ngo nimwumve babandi mwe mwarokotse bwo mu nzu ya Yakobo ubwoko bwa Israheli nimwumve ukuntu Imana ivuze iravuze ngo nimunyumve mwebwe nateruye mukiri mu nda haleluya mwebwe nahetse mukiri mu nda nk'abaterura mukivuka nimunyumve ijambo mbatumweho iravuze ngo nzabaheka ko niko ko nzabaheka imvi zizaburuyenzi nyibahetse dushima Imana kiduhetse hakirikare dushima Imana kiduhetse ibyadute nishaka bitera ntacyo tuzaba turi ku mugongo w'Imana abantu b'abanyarwanda aho uri hose aho uherere hose umva itangazo Imana iravuze ngo iraduhetse ntacyo tuzaba kandi kirenze kuri ibyo iravuze ngo iraduhetse kuzagenza imvi zibaye uruyenzi kiduhetse nyuma yaravuze ngo nikiza ngo izajye dukiza koko Imana ishimwe kugiranye natwe isezerano hari isezerano rya mbere rishira hari Imana itubwira uburinzi ariko uburinzi bukarangira abantu bagatangira bakaturwanya hari igihe Imana itubwira uburinzi bugasa nk'aho burangiye kuko twacitse intege ariko Imana yari yitegereje ireba abanyarwanda imaze kubareba isanga uburinzi bwa gusa nk'aho bugenda bubarangiraho bugenda bubava bitewe n'ukuntu abantu bo gutoba ibintu byayo ariko aravuze ngo yongeye kujyana isezerano namwe hari igihe uburinzi bushira abantu bakaza bakadusakuriza hari igihe uburinzi bushira barose bakaduhagurukira hari igihe uburinzi bushira uburwayi bukaza hari igihe iby'Imana yavuganye natwe bisa nk'aho tugiye mu mbaraga nkeya bisa nk'aho byibannye ariko Imana iravuze ngo yongeye kujyana isezerano n'abanyarwanda nta banyarwanda n'umunyarwanda wose ari ntagari mu Bugande n'andi Tanzania ntagari muri Congo ni mu Rwanda Imana ntunye ku banyarwanda ntagari ahandi ni mu Rwanda iravuze ngo nimwumve irongera abahetse irongera abafashe irongera abahishe irongera batosala before neta pita sifo olas irongeye tujye gusenga Imana ni ubutumwa narinzanye
Nibimana ifuze kuri Yeremia. Byarangira Yeremia. Yeremia Imana ikamubwira ngo humura. Ntacyuza. Hallelujah. Njye gusanga Imana ifuze ku muntu. Imana isezeranyije umuntu. Imana ifuze ku muntu. Imana ibwiye umuntu isezerano. Hallelujah. Muyandi magambo Imana ikimara kuduheka mu mugongo wayo. Igiye kuba umwanzi w'abanzi bacu. Ikimara kuduheka mu mugongo wayo. Igiye tasifonetra. Igiye kurwanya abanzi bacu. Hallelujah, hallelujah. Imana ibahe umugisha. Kibanuba tugiye gusenga. Ariko ndiba numva hari gusinzira hari bitotsi Imana njya gutanga abantu batasinziraga bagasinzira bakizigura. Hallelujah. Imana iravuze ngo nimwumve mwebwe abo ndahetse mukiri munda nkabaterura mukivuka ndabahetse ku mugongo wanjye imvi zizaburuyenze nyibahetse kandi nzabaheka niko ko nzabaheka imvi zizaburuyenze izuta nyibahetse nzajya nyiza niko ko nzajya mbakiza Imana ishimwe mu bintu bibiri Imana itwemera Abanyarwanda nuko iduhetse kabiri nuko imvi zigiye kuburuyenze kiduhetse gatatu nuko igiye kudukiza Imana ishimwe ubwo gukiza arimo ibintu byinshi arimo gudukiza amahoko y'abanzi arimo gudukiza ibyaturwanyaga arimo gudukiza uburwayi arimo gudukiza inzara arimo gudukiza ubushomeri arimo gudukiza ubukene arimo gudukiza mbese arimo gudukiza bagakiye mu mwuka arimo gudukiza ibyaha gukiza ni kwishima Imana iravuze mu bintu yemeye ni ibintu bitatu kwiduhetse ikabiduhetse ku mugongo kabiri mbiki zikaba zibaruye nzikiduhetse gatatu ikabidukijije Imana ihimbazwe mana yacu Pelas, tutasiwa nedra, pifolasima, turagushimiye. Himbazwa kuvuganya n'Abanyarwanda, ubutumwa bwari ubw'Abanyarwanda, ntago ari ubwo muri Canada, cyakoze umunyarwanda muri Canada, ubutumwa baramureba. Pilasala tosanome, pifolasima, anopestase, petasawa ala tosifonema, men. Tutasifone dro turagushimye umuntu wese ubwumvise mutera umutima kubureba kandi namara kubwumva asangiza nundi kugira ngo inkuru nziza yuko Imana iduhetse nubwo ntabivuze ngo birambure cyane ariko intego yari uko uduhetse ikaba imvi zizaburenze ukiduhetse gatatu uje kudukiza mu buryo bwose mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umubiri uri topita sala pifala sima atasi ewa Senge yego cy'u Rwanda kuvuze ngo uraduhetse ku mugongo wawe hanyuma duhe kuduhisha amaso y'abanzi uduhe kuduhisha amaso y'abagambanye uduhe kuduhisha amaso y'ibyaturwanyaga uduhe kuduhisha amaso y'abadayimoni uduhe kudukiza amaso mbese uduhishe nako turakwemereye ngaho dukomereze ku mugongo wawe kandi uhe abanyarwanda kugukorera abanyarwanda uhe abanyarwanda inyota yo gushaka ibyo no gukunda ibyawe mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti amen hanyuma utarakora subscribe ku Iramiro TV wayikora hanyuma ugasangiza abandi like share comment Imana ibamugisha shalom nagagaruka ciao ciao Imana ibamugisha